niba bavuba adasho ni mutubwire ikibazo dufite niki gituma twicara ntitujye muri kani kandi mu bigaragara ibihugu bijya muri kani tufite ubushobozi natwe none tsereka ishamo yaduhaye nagashya dusanga turi abanyuma mu bihugu 48 kureba mwizama ryo Karenzi yatanga urugero avuga ati ati wagera mu Rwanda ururwanya unyuze mu nzira yihe ariko bishingiye kuki twajya muri kani tunyuze mu nzira yihe waba utaraba mwizama ngo urashaka kujya muri kani imikino itandatu ufite igitego kimwe kandi ubwo ngo inzozi ngo nizo kujya muri kane ntabwo bishoboka ngo udashinga ntabyina urumva amanota umva Karenzi abantu tukarangazwa n'amanota atandatu dufite ariko aya atandatu atatu na ya 0-0 ikintu cyumva ikintu akubwira mu bihugu bikomeye batemera niba draw y'ibitego bitatu bitatu bine bine ariko ya 0-0 igaragaza ko ikipe iri hasi cyane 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 nko muri Espagne no mu Bwongereza ntibemera ikintu cya 0-0 nibyo bitatu bitatu bine bine mutsindane bigaragaza ko ataki icyaye undi muzahura muzamutsinda nubwo uyu munganyije ariko 0-0 inshuro eshatu Cape Verde 0-0 inshuro ebyiri Cameroon idafite ikishaka 0-0 no no target urumva kandi wa mugani izo match eshatu nta shot on target nimwe yaba play ya Cape Verde yaba Kigali ya umupira umuzamu yarwanye nawo ngo uvuge ngo urumva ariko birashyushye ngo turashaka kujya muri kane tureke kubeshyana niyo mpamvu nagize impungenge nubwo ntako nta envelope yabe iva hari nanone ko abantu ibi byose kuki urukiko rwo rubibona kuki urukiko rwo rubibona watega amatwi ahandi ukumva erega nta shampiyona ciri hasi erega niyo ngiyo aperi twakabe tugendera ikinisha abanyarwanda aperi hurira he n'ikipe y'igihugu erega ni ape na polisi nazo zikinisha abanyarwanda none se umusanzu wa aperi ntuwubona w'abakinnyi none se abo bandi bakinisha abanyarwanda kuki bati batajya hamwe n'abaperi bagatanga umusaruro ariko wiganisha ngo urabona ngo aperi nayo ngo yice ngo yicengwa ngo Amavubi gute se ngo urabona ngo kubikinisha abanyarwanda ariko kavuta ibi si biyo by'abantu ngo nayo nta ntigire kure urabona ikinisha abanyarwanda gusa nayo ntigere kure nayo igatuma Amavubi ngatabona umusaruro ariko abantu bakayoba baka none se bakina hanze bo reka turebe ukavuga ute reka turebe basohotse aperi nanize Amavubi gute kandi reka turebe bagiye mu mariga akomeye bo barakinaho bari bagiye hadi ntibasohotse barwa tubyeye ntibasohotse ubundi byo twibazaga ngo bande bose abakinisha ntibagiye mu byo twavugaga turavuga coach tukavuga ariko imikino itandatu kagera abanzamo nta gitego igihe nikigeze tukavuga ngo hakenewe n'abandi bataka cyane tuyisenga imikino nine nta gitego turavuga ngo icyo gitego kimwe nicyarage w'umusimbura bafata icyemezo nicyarage w'umusimbura abana bataka bakiri bato ariko babigisha bayanike bariya barahari bande barahari bajya mu kibuga bakina umupira abana ba kedi barahari ni batoya abandi babaho umupira bakini none se ko ari yare yare ariko nibyo ndimo mvuga niho nyine ibintu usanga byarapfiriye ugasanga hari abantu abagomba guhamagarwa mu ikipe y'igihugu nyamara abagenda gikomando abagenda gikomando so mugani nka Dani urumva aramara imyaka 10 abagenda gikomando abagenda mu rumira namenye ubwenge bavuga ati Israel ni hatari kwa operereze mu nkore operereze niba nta envelope itangwa kuko nibyumvikana ukuntu turi abanyuma mu bihugu 48 dushobora gutsinda igitego kimwe mu mikino itandatu uyu munsi tukituriza rwose ukaba ngo nta kibazo gihari mambo ya foeza rais yafashe umwanya we ajya kubasura Bugesera afata arabasobanurira mu byo yavuze nibuka yavuze ko atemera n'umupira udasobanutse mwese murabizi kubandura kubandura reka umupira arawuzi cyane uyu mupira kwikiza ntawushaka ntawemera ariko se siwo twakinye muri Cameroon none se turaho icyizere abantu kihe mu gihe ntacyo dukina ariko noneho ikibazo kikaba ko abantu bazabitegereza mu rukiko gusa kuko olympique yo wamugani yaranasinziriye nta n'umuryo yivuga bimwe mubizi
Nibari ntandaro ya 2020 zirenga za buri mwaka. Nuno natwe nyine hari je dugira mu mupira tukabyibagirwa tukabyibagirwa ni ryari wari wumva uteza amatwi kumva abantu basesengura kubya komite olimpiki. Namaherezo yayo kuba twitabira tukaba nta mudari tuzana. Yebera muri comfort zone rwose ntambwe. Kose bibire mutuzo. Imyaka ine irarangira hari nige twaratumva ngo bajyana n'imiryango yabo n'abagore n'abana. Intamidari ariko zo miliyoni 20 zirenga za buri mwaka tasirimu tasirimu nyine kubyorosaho ngo butatuza tuzagituzana imidari myinshi imyaka ineza butabukaje imyaka ineza tuzana imidari ari invitation ari invitation ariko nyine utinyira umwaka ukarangira ari buceceye undukaza ini karangira komite olimpike bakongera gasubira mu marushanwa ndivuka perezida avuga ati ntago numva uburyo igihugu nk'u Rwanda kimisozi igihumbi tugira abantu batazi kwiga yes babisobanurutse abantu bakuriye mu misozi akwitoreza hari tugira tutazi kwiruka ndatekereza ko arabakiri bageze kujya niba umuntu ashaka kuva ava ku rusumo hasi rwanyange akazamuka yiruka nkajya mu rukomo bishoboka icyo ni ikintu ntuzatuzi arabakinyi bagiye Kenya kwitoza idoreti bahageze barabwira bati ariko se ko muzaha ko muzaha no kandi wanyu muhasize muhasize imisozi miremire ibisobanuro se imyaka komite olympique ntago arebera Ferwafa komite olympique si irebera umwatirete utuyebye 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 ntago ari irebera imaze iki oye imaze iki ishinzwe iki ibahaye amafaranga cyangwa se gushakira oya oya utuyebye ariko utuyebye kuko ari ibyo ntiyabaho ari ibyo amafederasiyo yakiyobora agenyura muri ministeri bakora none se ubu ariko dukora oya umupira mu Rwanda kugira dukorana na Ferwafa kandi hari amakipe hari za aperi hari za bugesera zirigenga kuki bigaruka kuri Ferwafa Ferwafa nyine ni ijejwe umupira Ferwafa ni itanga umurongo nibyo nakubwiraga ariko ni itanga umurongo iho umurongo nyamara mwebwe ntago komite olimpike umurongo Ferwafa ntago komite olimpike iho umurongo Ferwafa n'utuyobye ariko ni ibyo akisera babwira nibyo none zo kukibicara bakavuga ngo umwe ngo rwose muri jeux olympiques zitaha tuzajyana abakinnyi aba nabo tuzabategura tuzabashoboka byose ntabakinnyi komite olimpike ubundi birakorana ubwo ukuntu bigenda kazunga nimwumve komite ubundi komite olimpike ishatse ubwayo federasiyo idakora neza ishatse yanayirukana urumva icyo ndakira federasiyo ahita byaza umusaruro ishatse yanavuga iti we nta musaruro ufite nta utubonamo ushatse wanagenda kuko nagiye yageze kubivuga yageze kubwira komite olimpike akiriho arabwira ati izi federasiyo zimwe na zimwe zidakora ni mwirukane zigende nta kigira nibiro zitagira nibiro bamwe bagenda na muntu cyo icyo ndakemera ariko nawe komite olimpike itegurira ariko hari ikintu ikora bakubwira ko bahaye amafaranga bakinye hari ikintu ikora hari ikintu umva hari ikintu ubwo ufashe ndi ukubwira umva Karenzi hari igihe komite olimpike ishobora guta itegurira amahugurwa silivupure ishobora kuza ikareba muri atletisme ikabona harimo probleme ikabazanira aba expert kuva hanze ikabategurira amahugurwa ku buryo bizatanga umusaruro yes nta yindi ishobora kujya muri rugby ishobora kujya muri za karate ishobora kubategurira amahugurwa bitewe n'ahantu iboni igomba gushyira imbaraga ariko intego ari iki cyane mu mikino olimpiki yes ko tuzabona imidari ariko se uzicara imyaka ine ibyo ntabwo ibyo ntabwo usubirayo nta kintu wakoze muri iyo myaka ine ngo wangorega ngo komite olimpike ngo ntirebera amakipe amafaranga ntabwo aba ari nayabo ngo ntirebera amafaranga ntabwo aba ari ayabo abavuye mu cyo bita solidarite olimpike barayabaha amatora ngo arahari komite olimpike umutse olimpike nta matora nta matora hari hari ayo imamba yabyanditse imamba senze muke ubwo se avuze kuri Jean Pascal bakomera bacukumbura ababizi ababizi journaliste ababizi journaliste ababizi yanditse muke ko nta matora hari abantu batunguwe no kubona nta matora hari kuri gahunda ya Assemblée Générale nyamara komite maze amezi ngira ngo ane iyobora manda yararangiye mu gihe abantu bari bategereje amatora batunguwe no kubona ku murongo w'ibyigwa ubona amatora atarinjiye ryari nta matora ubundi yakabaye yarabaye mu kwa kabiri mu kwa mbere yariwe mu kwa cumi n'abiri harya turiyo babaye muri bashyira mu kwa kabiri ariko nibyo nagaruka bamwe bavuga bati araba cyangwa se ntabe ati murekereho barangize manda yabo barangizanye na Jezo manda yararangiye
Manda bakomereye ntiyari London 2012 na Brazil yarari na Brazil yarari 2016 komere amakuru ko numva Adidas nifasha abajya London 2012 bakomere no yarari yo nawe naba majyari wa eh ndio ariyoba namugende ngo namuze abarundi ngo ariyoba namuze Jean Pierre ngo ariyoba bana namuze Jean Pierre ariyoba kwe ariyoba eh muze JP yarari yose ariko naba makuru mfite nuko arebyo gusiga icyo bita muhana mwari familia asanga ariko n'urwe gaba abantu bakwiriye kurenga urwego rwo kuba ngo giyura yuratoroka majariwa mu gihe tugezemo nabakinnyi ni wongera kujyayo wenda gukora imyitozo icyo kintu bakeneye kurenga icyo kintu kujya gushaka ubuzima ari imico ya kironde na kizayirwa abantu bagiye bandura wese urumva abakinnyi ba Tanzania batorotse uzi ko bura baturusha gusobanukirwa ntabwo kumva ikipe ya Tanzania yagiye mu myitozo ngo cyangwa Uganda ngo mve ngo hari umukino watorotse izo ni ingisho za kirundi na kizayirwa zaje zanduza abanyarwanda ntabwo umuco w'abanyarwanda ibyo bintu bibaho abarundi se baratorokaga n'uyu munsi bajyanye ntibagaruka si watubwiye ati n'uyu munsi gahunda yari hari muri tuvugana bafite uwo mwuka n'abukomoka muri Congo eh ubajyanye burayi ntibagaruka ariko umuco w'abanyarwanda ntibagaruka ko nuzi aragiye kubana Istanbul Istanbul ngo hari imbyo yatari hari aragiye kubana ninde witwa ngira ngo ni Saudi Arabia Saudi Arabia ah ntibigutangaze ko na Chabalala atari ugura yari abani ariko mu muco ntabwo akumva ngo Zidane ngo arashaka gutoroka ngo Kalisa arashidi ntishoboka iyo ashaka guturuka aba yaragumyeho cya gihe yagiye gushaka Slovakia wa mugani ibi ni mwuka mubi abanyarwanda banduriye ntabwo ari umuco wacu Slovakia ntibagumayo da ariko bageze muri Espagne ntuzi ko bagiye muri Espagne so bakoreye ntuza mu Bubiligi ntibaciye bashaka bari no kugura ushaka kugiye burayi nasabe visa bisanzwe ageyo agiye gukubura n'ibinanira nagaruke ariko kuvuga ngo watorotse icyo nacyo ni ugusebya igihugu rwose champion ya championnat Axel championnat championnat